ku rupfu rwa Theogene yari inshuti yanjye buriya twatangiye kugendana muri 2007 yabaga avuye Kimisagara njye mvuye Igikondo tukagendana n'amaguru tugiye i Remera gusenga icyo gihe ndabyibuka ni nyuma yaho na Kiruhura yari inshuti yanjye twari tumaranye imyaka myinshi akiri umusore ariko hanyuma yahejo bundi numvisha ibintu bitunguranye by'urupfu rwe ntabwo nari kugiye kukamarira sinari kuyakira sinzi aho nari guhungira ariko Imana yamfashe mu mashingo sinzi uburyo nagezeyo imodoka injyana iranangarura ngerayo nguha amakuru yizewe kandi y'uburyo nawe wamenye ibyo ukwiye gukora kugira ngo iherezo ryawe rizabe ryiza Ezekiel bice Theogene nzibukira ko yumviye Imana yumviye umuhamagara Uwiteka yaramuhamagaye aritaba akurikira Imana ibyo ndabimushimira kandi nzongera kubimushimira hahiriwe umuntu wumvira Imana ariko utumvira Imana afite ibyago n'amakuba byinshi cyane kumvira Imana kwe byatumye ayiyobokana umutima ukunze ayihangana mu makuba yose yanyuzemo yahuye n'ibigeragezo byinshi yahuye n'ubukene yahuye n'inzara yarababa yarasuzuguritse yaciye muri byinshi ariko araguma kurikira Imana kugeza ubwo Imana yasohoreje isezerano yari yamusezeranije imwubakira urugo imugarurira agaciro muri society irangije imwubakira umuryango irangije imuha abana irangije imuha n'inshingano mu itorero wakora umurimo wayo iramushyigikira hafi na kure aho yarageze harashimwa Imana ihabwa icyubahiro yamushobeje kuko bundi siwe ahubwo niyo muri we kuko byose dukora tujye tugenzura uduteye inkunga muri byo nimba ari Satani egari ikibazo ku murongo wa 50 ryo nashaka kuvuga barabirasi bakorera ibizira imbere yanjye nuko mbibonye mpera ko mbakuraho icyo kintu ni ikintu umuntu agomba kwibaza akibaza uti Uwiteka kaje gusohoza agiye kunsohoreza iki uyu muntu nimba ari umwirasi ari umwibone iramukuraho nimukuraho araba bifitemo nyunguki ngo barabirasi mbibonye ntyo mpita ngombakuraho Irembo Ryera TV Irembo Ryera TV tubahaye ikaze mwebwe mwese mudukurikiye ku Irembo Ryera TV tubifuriza umugisha w'Imana aho muherereye no kuvuga hari abari mu Rwanda hari abari mu mahanga kandi mukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku wundi rero kuri mikoro ni Cyprien Hakizimana nk'uko bisanzwe turi muri cya kiganiro imboni y'ubuhanuzi ariko uyu munsi twazanye umuntu ufite ubuhamya bukomeye cyane ubushize mwaramubonye mu buhamya yagiye avuga n'amateka akomeye uyu munsi rero nanone ari kumwe natwe wowe ufunga iki kiganiro turagira ngo tukwifurize ishya n'ihirwe kandi irembo ukinguye rikingukira ubuzima bwawe tugufitiye inzozi tukubwira ko ibintu bigishoboka ntacyo kibaye Imana muri kumwe kandi Imana iracyafite gahunda ku buzima bwawe nubwo bwije none ariko ejo buzacya kandi nubwo wabona kunaniwe ejo uzahabwa imbaraga nari nkufitiye amakuru meza ateye atyo nkubwira ngo ukomeze wihangane kandi nugera ku nubona iyi nkuru igufashije kuko tugiye gufashwa n'ibintu byinshi tugiye kuvuga ku mbaraga z'amasezerano n'uburyo Imana ikora n'uburyo nubwo ryatinda ariko rizaza ndagira ngo mbere yuko twinjira mu kiganiro nyirizina tubanze twakira umutumirwa wacu aze kutwibwira hanyuma tuze kugenda tuganira idonido wa mugani w'abatambukanye bo hirya hano muri bande kandi bakozi b'Imana Yesu ashimwe cyane ahimbazwe nitwa Bikorimana Jeremy ndi umugabo umugore n'abana babiri ndashima Yesu ko nta jambo avuga ngo rihere nanjye iryo yansezeranije yararisohoje nkaba ndi umukristo nteranira kuri ADPR Remera ni Remera paruwasi Remera mudugudu Remera ndashimira Yesu kandi ndishimye kuboneka kuri Irembo TV kandi nkaba nshimishijwe n'abadukurikiye bose tugiye gusangira ibyiza Yesu yaduteguriye ya Jeremy umeze neza ariko turashima Imana Yesu agutunezeza ubu uri muri wiyumva ute nyuma yo gucika akaguru kamwe ubitekereza ute byabanje kungora kubyakira
ariko hanyuma yo guhishurirwa ijambo ry'Imana narakomeye kuko nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Maze gucika akaguru nabwiye abantu ndababwira ngo Imana yari yarambwiye ko izangirira neza, nimba ari akaguru yari kuzagirira neza Jeremy ndahombye, ariko nimba ari jyewe Jeremy ndacyahari neza y'Imana izanzaho, kandi ndabona kugira neza kw'Imana mu buryo bwinshi. Ndashimira Imana ko ihagaze ku ijambo ryayo ngo irisohoze. Ubu muri makeya wapfuye igice? Nashyinguye igice. wapfuye igice? Nashyinguye igice rwose. Jeremy rwose ubwo wapfuye mu buryo bw'ama-PS, hari akaguru kawe kabitse ahantu wagiye ugashyingura uragaruka? Ahubwo sinzi n'uburyo bakajyanye, abaganga nibo bagiye kugashyingura, ariko ndashima Imana ko ngiye yangaruye, yangiriye ubuntu. Imana yakugiriye ubuntu. Ese abaganga bashobora gushyingura akaguru nyirako ntibakamwereke ngo akunamire? Uwo mwanya ntiwaboneka, kuko amahirwe uba uhawe ntabwo ushobora kuyagereranya n'ibyo kwibuka ibijyanye n'ibyagiye. Bibiliya hari ijambo ivuga ibyashize ntimubyiteho, ngiye kurema ibintu bishya. Tuba duhanze amaso ibyiza by'ibyiringiro by'ejo hazaza kuruta ku byashize. Uko ni nako kuri kandi kuri kwa nyako. Ariko ubushize watubwiye ukuntu wahungabanye mu rupfu rw'umukozi w'Imana Theogene. Abenshi barabikurikiye bagenda batanga komete zitandukanye. Mu by'ukuri urupfu rwa Theogene rwari rwaguhaye irihe somo rituma uhagurutse gukorera Imana mu buryo wivuye inyuma? Isomo rihari muri iyi minsi, kwibuka isezerano wasezeranye n'Imana. Hari iryo yagusezeranije, nawe hari iryo wayisezeranije. Nabwiye Imana ngo nsubize ubuzima, njye nshima izina ryawe. Hanyuma yaho ndongera ndayibwira ngo umugore, nyuma yaho njye mvuga izina ryawe. Nayisezeranije ibintu byinshi nzayikorera, ariko imaze kubisohoreza ndasinzira. Nari maze iminsi ntitaye ku murimo w'Imana. Uko kutita ku murimo w'Imana naribajije, ese ko ejo bundi yanyongereye kurama, aya mahirwe yakongera kuyampa? Burya hari igihe wabwira Imana ngo nsubize ubuzima, ikakubwira ngo mu myaka wamaze wamariye, kuko Imana si umuswa wo gukora umushinga idafitemo inyungu. Ni ukuvuga ngo iteka ryose yitaye ku nyungu zayo kuruta inyungu zawe. Ushobora kubwira Imana ngo nsubize ubuzima, igahita ireba itangiriro ryawe naho ugeze n'iherezo, yareba igasanga nta nyungu, ibyo urimo nta nyungu ibifitemo, ikaba itaguha amahirwe. Ariko nasezeranyije Imana ngo mpa amahirwe umpaye sinzayapfusha ubusa. Ariko nari ndangaye. Nk'uko kurangara gatoya hari akantu nakoraho ku ijambo ry'Imana kakwibutsa uburyo umuntu ashobora kurangara. Ngiye kukwibutsa, tugiye gusoma ahantu hamwe nkwibutsa uburyo umuntu arangara, tubivuge mu ijambo ry'Imana kugira ngo byumve neza ko Imana ibivuga ibintu biriho. Tugiye gusoma mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 49. Ibice 49 uhereye ku murongo wa 4. Handitswe ijambo rivuga ngo, ni iki gituma wiratana imibande yawe irumbuka, wa mukobwa wasubiye inyuma we? Yiringira ubutunzi bwe ati, ninde uzantera? Ngaho aho abantu barangariye gusubira inyuma ku isezerano. Hari icyo wasezeranije Imana, ariko hari igihe ugezemo wumva atari byo bigomba kujya imbere. Nabwiye Imana ngo nsubize ubuzima, njye guhesha izina ryawe icyubahiro. Ndangije ntangira kwiringira ubutunzi bwanjye, ntangira kurangazwa n'ibitari kugenda neza, ntangira kureba ko hari ibindi ndi gukora, ariko ibyo bituma umurimo w'Imana nywushyira ku ruhande. Uko kuwushyira ku ruhande, ejo bundi bene data mbonye batangira kugenda, nahise nibaza njyewe ndinde? Ese nampamagara bande bagiye bajya he? Umuvandimwe, uriya muvandimwe Pasiteri Munyakayanza, ejo bundi urupfu rumutwaye rutunguranye.
nahise nibaza ibiri kuba ubwo ni pasiteri w'Gasabo. yari pasiteri w'Gasabo, uriya ni inshuti yanjye cyane. Urupfu rumutwaye nahise ntangira gutekereza nsubizamo. Ku gituro cye ntabwo nagiyeyo kuko ari inshuti yanjye. Kubera icyo utagiye? Narahahamuka kuko mpita mbona ko ari njye ukurikiye, kandi ntabwo nkunda mba numva nakabayeho, ariko Imana ikora uko ishaka igihe icyo ari cyo cyose. Ku rupfu rwa Theogene yari inshuti yanjye, buriya twatangiye kugendana muri 2007. yabaga avuye Kimisagara, njye mvuye Gikondo, tukagendana n'amaguru tugiye i Remera gusenga. Icyo gihe ndabyibuka. Ni nyuma yaho na Kiruhura yari inshuti yanjye, twari tumaranye imyaka myinshi akiri umusore. Ariko hanyuma yaho ejo bundi numvisha ibintu bitunguranye by'urupfu rwe, ntabwo nari kugiye kukamarira, sinari kuyakira, sinzi aho nari guhungira. Ariko Imana yamfashe mu mashingu, sinzi uburyo nagezeyo. Imodoka injyana iranangarura ingerayo. Abantu twari kumwe nagezeyo, ariko mu mutwe wanjye ntabwo nabisingiriye cyane. Ariko hari ijambo Imana yambwiye ndiyo. Ikubwira kuri nde? Kuri jye. Narigize ngo yakubwiye kuri Theogene. Kuri jye yarambazaga ngo ni ryari. Numvise ijwi rimbwira ngo ryari. Ni ryari uzashimira izina ryanjye. Ni ryari uzahesha izina ryanjye icyubahiro. Ko mbwiye ngo ngusubize ubuzima, ni ryari. Ako kantu kahise kamfata mu gutwi, nsanga ntabwo nigeze nsohoza isezerano nasezeranije Imana. Nicyo cyatumye amahirwe Imana impaye ntifuza kuyapfusha ubusa. Hari abantu Imana yahaye amahirwe menshi ariko barangaye. Ariko nk'uko kurangara kwabo, rimwe na rimwe bashobora kuzasitara ku musozi Imana iriho. Kuko Imana ntijya ikora umushinga idafitemo inyungu. Nk'uko usomye mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya ibice 13 uhereye nko ku murongo wa 11, wahasanga ijambo rivuga ngo erega nakwikomejeho. Nk'uko umuntu afata umukandara agakenyeza, akenyeza agakomeza, ngira ngo uzambere ishimwe n'icyubahiro imbere y'amahanga, ariko ntimunyumvira. Aho kujya imbere barushijeho kujya inyuma. Wumvishe ko uriya muntu yasubiye inyuma, yirata ubutunzi bwe, yiringiye ubutunzi bwe. Wumvishe ko ahangaha uyu nawe yasubiye inyuma kubw'uburangare bwe, yararangaye. Uyu muntu warangaye Imana yikomejeho, yarangiza akarangara. Mbese Imana imuhamagaye ejo, ubu yayisanga na buhamya ki? Yayibwira ngo imusubize ubuzima. Niko uyu muntu yayibwira Imana ngo nimusubize ubuzima. Ayibwiye ngo nimusubize ubuzima, yakihutira kubanza kureba ibiri mu mutima we, kuko Imana ntiyerekwa, irirebera. Ntireba ibyo uvuze, ireba impamvu iguteye kuvuga. Urayibwira iki? Ibyo yikwibwira bifitemo nyungu ki? Icyo ni ikintu cya mbere umuntu yagombye gutekereza asubizamo mbere yo kugira icyo asaba Imana. Yagombye kujya atekereza ati ibyo ari gusaba Imana bifitemo nyungu ki? Hari ijambo riri hano mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli riri kuntangaza cyane. Wumva ahantu nari nsinziriye muri iyi minsi, wumve nimba nahabwa amahirwe. Imana ijejo ntabwo yari kumpa amahirwe, kandi n'undi uzaba usinziriye ahantu nk'aho yitonde cyane, bitewe n'uko Imana iri mu kazi. Iri mu kazi mu nama n'imiburo kugira ngo tumenye igikwiriye. Amen. Mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli ibice 16 uhereye ku murongo, tugiye guhera ku murongo wa 62. Handitswe ijambo rivuga ngo nuko nzakomeza isezerano ryanjye nawe, umenye yuko ari jye Uwiteka, kugira ngo ubone kwibuka no kumwarwa, kandi nawe we kongera kubumbura akanwa kawe bitewe n'isoni zawe, nimara kukubabarira ibyo wakoze byose. Niko Umwami Uwiteka avuga. Ahangaha harimo ijambo rivuga ngo Uwiteka azakomeza isezerano rye namara kugirira imbabazi umuntu wibwiraga ko ahagaze kandi yaramaze kugwa kera. Hari abantu bibwira ko bahari ariko badahari, barayembayembye. Mu rusengero turakubona, ariko Imana yakureba ntikubone.
aho niko nanjye nari nibwiraga ko ndi mu rusengero ariko namaze kugenda, nibwiraga ko mpagaze mu isezerano ariko namaze kugenda. Umva ikintu cyatumye mwene data aha ngaha Imana imubwira ngo nubwo nkomeje isezerano ryanjye nawe, ariko banza wibuke icyo uzakorwaho n'isoni. Umva ikintu cyagombaga gutuma mwene data akorwa n'isoni, nanjye cyatumaga nkorwa n'isoni, ngasanga aho mpagaze atariho nari nkwiye guhagarara, ahubwo nkwiye guhindukira. Umva hano ijambo ryanditswe mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli ibice 16 uhereye ku murongo wa 48. Handitswe ijambo ariko ngiye guhera hano mwihangane gatoya, ngiye guhera hano ku murongo wa 44. Mwihangane, ijambo ry'Imana ni ryiza kandi niryo rifite imbaraga kuruta byose. Mwihangane, ngiye guhera ku murongo wa 44. Handitswe ijambo rivuga ngo dore uzabaciriye umugani, dore uca umugani wese azabaciriye umugani ati nyina w'umukobwa ni ubutarutana, uri uwa nyoko wanga umugabo we n'abana be, kandi uri umwe na bene nyoko banza abagabo babo, abana babo na nyoko yari umuhetikazi, naho so yari umwamori, kandi mukuru wawe Samariya muturanye ibumoso bwawe n'abakobwa be na murumuna we utuye iburyo bwawe ni Sodomu n'abakobwa be, nyamara ntiwagendeye mu nzira zabo cyangwa ngo ukurikize ibizira byabo gusa, ahubwo nkaho mwihangane gatoya, nyamara ntiwagendeye mu nzira zabo cyangwa ngo ukurikize ibizira byabo gusa, ahubwo nkaho wabigize ngo ibyoroshye, wabarengeje kwiyanduza mu nzira zawe zose. Umwami w'Uwiteka aravuze ngo ndirahiye yuko Isodomu na murumuna wawe n'umukobwa be batagenjeje nkawe, dore iki nicyo gicumuro cya murumuna wawe Sodomu: ubwibone, ibyo kurya byinshi n'ubukire bw'abakobwa be, kandi ntiyakomezaga amaboko y'abakene n'indushyi. Barabirasi bakorera ibizira imbere yanjye, nuko mbibonye mpera ko mbakuraho. Mwihangane, aha havuzwemo amagambo akomeye. Ngiye kuvuga ku cyaha cyanjye. Undi uzaba ufite icyaha nk'icyanjye azitonde. Mbere yuko ukomeza no ku cyaha cyawe, watubwiye ko wabanye na Theogene. Ni ibiki ushobora kuvuga uti mu byanze bikunze Pastor Theogene nzamwibukira kuri ibi, mwibukira kuri ibi? Theogene nzibukira ko yumviye Imana, yumviye umuhamagaro. Uwiteka yaramuhamagaye aritaba, akurikira Imana. Ibyo ndabimushimira kandi nzongera kubimushimira. Hahiriwe umuntu wumvira Imana, ariko utumvira Imana afite ibyago n'amakuba byinshi cyane. Kumvira Imana kwe byatumye ayiyoboka, ayiyobokana umutima ukunze, ayihangana mu makuba yose yanyuzemo. Yahuye n'ibigeragezo byinshi, yahuye n'ubukene, yahuye n'inzara, yarababaye, yarasuzuguritse, yaciye muri byinshi, ariko araguma kurikira Imana kugeza ubwo Imana yasohoreje isezerano yari yamusezeranije, imwubakira urugo, imugarurira agaciro muri sosiyete, irangije imwubakira umuryango, irangije imuha abana, irangije imuha n'inshingano mu itorero, akora umurimo wayo, iramushyigikira hafi na kure. Aho yarageze harashimwa, Imana ihabwa icyubahiro, yamushobeje, kuko bundi si we ahubwo niyo muri we. Kuko ibyanditswe biravuga ngo niho intege barambiwe n'abatishoboye kabongeramo imbaraga. Hari ijambo Imana yavuze, hari ijambo Yesu yavuze ryiza cyane, biravuga ngo nimumara gukora ibyo mwategetswe muzashimwa iki? Aravuga ngo nimumara gukora ibyo mwategetswe muzashimwa iki? Bivuga ngo ntacyo kwihimbariza mu byo twakoze imbere y'Imana, ahubwo no guhimbaza imbabazi z'Imana zidushoboza gukora ibyo ishaka. Ndamushimira ko yakurikiye Imana kandi agakora ibyo ishaka. Uyu munsi umugore
wa Pastor Theogene mubonanye ureba urugamba ntekereza yabasigayemo ubona wamuhizihe nama ukurikije ukuntu uri kubona inama namuha inde inama namuha umugore wa Pastor Theogene iya mbere iyo yumviye bwa mbere bavugana namugira inama zo gukurikira ijwi yumvise bwa mbere bavugana ijwi bavuganye bwa mbere namugira inama yo kurikurikira Imana umugore Imana yamuhamagaye bavuganye bwa mbere namugira inama yo kuyikurikira akayikurikira n'umutima we wose atitaye ku byabaye ibiri kuba n'ibizaba kuko ubundi byose biri mu biganza byayo ipfumba turi igipfunsi gahaza kwifuza ko ibyaremwe byose nitanga bike nitanga byinshi nituma barama nituma batarama nituma bakizwa nituma badakizwa kuko hari ijambo rivuga ngo nzabaha umutima winangiye wo kumenya ko ari jye Uwiteka hari abantu rero itahaye umutima wo kuyimenya we yahaye umutima wo kuyimenya ni impano Imana yamuhaye n'uyu munsi aguma yikurikire akurikira uko imuyobora kose izamushumbusha ibyariwe n'inzige na kagungu sibyo amen yabanguka yatinda izongera imushingisha intege imukomeze muri aka kanya hari ijambo nasomye rikomeye cyane ariho nge nari ndangariye mu minsi ishize nitaye ku butunzi bwanjye nari ndi kubaka ikindi ndimo kurwana nari ndimo kubaka hano Kagugu aho naguze ikibanza ndimo nubaka barambwira bati hano hagenewe ama etage ngiye nkahubaka inzu ntoyi barambwira bati we kuraho iyi myanda yawe tuzahubaka tugiye kubaka ama etage turagushyigikiye wubaka ama etage wubakemo etage ntabwira kubera iki ndashaka kubaka iyo nshaka iyo mfitiye n'ubushobozi ntangira kurwana nabo nibagirwa umurimo w'Imana ntangira muri fighting ibintu Imana idafitemo inyungu irangendera irambwira ati bite nsanga ndi umunyabyaha mpita nsha bugufi ndi hano noneho muri aka kanya hari abantu bari kurwana intambara badafite impamvu hari ijambo Imana yambwiye mbere yuko njya mu ibyo byose na mbere yuko njya kubaka njya kurwana na leta yambwiye ijambo rikomeye ariko hari abantu batumvira Imana kutumvira Imana byatumye ntangira no kurwana n'umuhamagaro kuko njyewe natangiye kurwana nuko bari kunsenyera nibagirwa Imana yambwiye mbere yarambwiye ngo ni njye wubaka nzakubakira njye ndubaka njye kwiyubakira bansenyera inshuro 3 ntangiye kubona ko ari abagome kandi bari kubahiriza itegeko rivuze ko ahantu hatubakwa inzu z'akajagari hageretse 3 noneho njyewe ntangira kubona ko bampemukiye barampombeje amafaranga arenga miliyoni 5 njye ndi kuvuga ko bampemukiye ariko Imana yo ikibazo si cyo kibazo ahubwo impamvu z'ikibazo Imana irashaka kwigaragariza muri twe irashaka kugaragaza gukiranuka kwayo no kwera kwayo noneho mu kutumvira kwacu ingaruka zo mu kutumvira tugomba kuzihanganira noneho reka tugaruke hino ku ijambo ry'Imana hari ijambo ry'Imana ryavuzwe ngo ndashaka kuvuga ku cyaha cyatuma umuntu Imana itamwishimira ari umunyamasezerano yaramusezeranije ibikomeye bikaba byatuma atabigeraho yasitara ku musozi iriho akaba mbega byamutera umubabaro kuko byatuma yibona hari icyaha cyitwa ubwibone abantu benshi ntibakunze kugitekerezaho cyane cyangwa kukivugaho bimwe ariko ubwibone umuntu wese yabivuga uko ashaka kubyumva ariko hari uburyo bakivuzeho Bibiliya yakivuzeho iravuga ngo nabibone badakurikiza itegeko ry'Imana hari ikintu Imana yadutegetse icyo yadutegetse nicyo tugomba kuba kandi tukacyubahiriza hanyuma yaho nayo igasohoza icyo yatuvuzeho noneho mu gihe tangiye kwibona duhita tubona intege nke zacu kandi hanyuma yo kubona intege nke zacu hita hazamo kwirwanirira kandi hanyuma yo kwirwanirira haza gutsindwa hanyuma yaho haba ibyaha byinshi noneho rero hano hari ijambo ryavuzwe kuri Isiraheli ku mukobwa w'Isiyoni cyangwa kuri Isiraheli nyirizina Imana yari yarabasezeranije imaze kubasezeranya nyuma hibabwira ijambo rikomeye irababwira rero nubwo nabasezeranije nkaba suko mwarutaga amahanga abakikije suko mwabarushaga gukora byiza ahubwo nuko nge nabishimiye ngashaka kwihesha ishimwe n'icyuhero nshiye muri mwe none rero nimunyumvira muri mwe muzambera abantu nanjye mbabera Imana reka twumve icyo yari yabasezeranije tugiye kugisoma hano mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya ibice 7 uhereye ku murongo ibice 7 uhereye ku murongo yego wa 24 wa 23 handitswe ijambo rivuga ngo ariko iki nicyo nabategetse nti nimwumvira ijwi ryanjye nzaba Imana yanyu namwe muzaba abantu banjye
kandi nimugendera mu nzira n'abategetse zose kugira ngo mubone ihirwe, nyamara ntibarakumvira haba no gutega amatwi, ahubwo bayobejwe n'imigambi yabo n'imitima yabo mibi inangiye, maze aho kujya imbere barushaho kujya inyuma. Noneho ahangaha mwumvise ikintu gikomeye cyane Imana yategetse Abisiraheli, yabwiye ko nibumvira ijwi ryayo bazaba abantu bayo nayo ikababera Imana. Noneho ngaho kujya imbere barushijeho kujya he? inyuma. Nanjye rero nimba Imana yari yambwiye ngo nkurikira, Imana yarangendere muri 2010, ko byose dukora tujye tugenzura uduteye inkunga muri byo. Nimba ari Satani egari ikibazo, kuko nubikunda ukabikora nzaguha umugisha ushaka, ariko hanyuma ntabwo nigeze mbiha agaciro. Mu kutabiha agaciro ntabwo nigeze ntera intambwe nanjye. None muri aka kanya rero Imana imbashije ngo ni ryari uzamenya iby'igiciro naguhaye, nahise numva cyane. Kandi ijambo ry'Uwiteka rimpishurira yuko mu rupfu rwa Theogene Imana yari yavuze ko iza buvugiramo ubutumwa. Mu butumwa rero yagombaga kubuvugiramo, nanjye ubwanjye bwangezeho. Bungezeho ngarukiye Uwiteka, ndashaka gukora ibyo Imana ishaka. Wahagurutse nta gisibye? Nahagurutse. Ngaho rero tuninjira muri ibyo, utubwire imbaraga wenda z'isezerano abadukurikiye cyane, kugira ngo babone uko babyumva ijambo ry'Imana bagiye baryumva, ariko isezerano rimeze gute? Ni iki kuri wowe? Isezerano ry'Imana birangoye gusobanura isezerano ry'Imana, ariko reka ndyumveho hano gatoya. Isezerano ry'Imana ni impano ikomeye Imana iha umuntu wayo. Ni ikintu cy'igiciro kiruta uko wabitekereza, kuko abantu benshi siko Imana ibahishurira amasezerano yayo. Rero we yikugendere ikaguhishurira isezerano ryayo, ni ukuvuga ngo icyambere ibikoze ibigize ngo iguhe imbaraga, kuko ibibona mbere wari kuzacika intege, wari kuzayoba, ariko irashaka kukuyobora. Yiguhaye isezerano ibigushyiriyeho master plan, ibigushyiriyeho igishushanyo mbonera cy'uko ugomba kubaka umugambi wayo. Ubu abantu benshi, abanyamasezerano benshi bazi iby'Imana yari yarababwiye izabakorera, ndetse n'abandi bazi ibyo izakorana nabo. Ni ukuvuga ngo bakoze ibihabanye, nk'ubu ngubu nimba Imana yari yambwiye ngo ni njye wubaka ngiye kukubakira, njye nari mfite inzu 3 hano mu mujyi wa Kigali, ndazigurisha ndubaka baransenyera. Abyumvise? Ariko icyo yambwiye, yarambwiye ngo ni njye wubaka nzakubakira, ndubaka nyitanga imbere, ndubaka baransenyera. Noneho ni ukuvuga ngo gukora mbere yo gukora kw'Imana ubihomberamo. Umuntu Imana yasezeranije isezerano, nimba yakubwiye ngo nzaguha umugore nk'uko yari yarambwiye ngo nzaguha umugore, ntago nagombaga kubyina mbere y'umuziki ngo nihute ngo uko mbonye barongora nanjye reka ngende nterete ndongore. Reka nagombaga kugendera kuri ritime y'Imana. Aho nihuse ntabwo nigeze ndigeraho. Mu myaka 17 nari maze ndindiriye isezerano, hari byinshi nakubitanye nabyo, ndetse byatangiye gutuma nitotombera Imana nayituka. Kubera iki? Nagendaga nsize Imana. Muri aka kanya hari umuntu ushobora kuba Imana iri kubwira ngo naguteguriye ko ngiye kugukomeza, nzagukoresha umurimo uyu n'uyu. Egera Imana, ugisha inama Imana, nk'uko uyu mugabo bita Ezira yagishije inama Imana imuhaye inshingano zo kujya kubaka inkike za hehe z'i Yerusalemu. Yakoze umurimo mwiza cyane, naramushimiye. Yarabanje agishije inama ngo bageze ku kagezi bita Hava, bicisha bugufi bagisha inama Imana. Umuntu agomba guca bugufi akagisha inama Imana, akayibaza nimba igihe agezemo ari cyo gihe igiye gusohoreza mu isezerano, ahubwo akanayibaza uko agomba kwitwa. Tubigendanyemo dute? Buriya mu gitabo cya Ezira ibice 8 uhereye ku murongo wa 21 hari ijambo rivuga ngo biyiriza ubusa kukageza Hava, titire ni kwivuga, maze ntegeka kwiyiriza ubusa aho ngaho kuri uwo mugezi Ahava, kugira ngo
twicishe bugufi imbere y'Imana yacu ngo tuyoboze inzira idutunganiye twebwe n'abana bacu bato n'ibintu byacu byose. Imana yacu iduhana umugisha. Aba bagishije inama Imana bayiyoboza inzira. Inama nagira umugore wa Theogene muri aka kanya, namubwira ngo iyo mwavuganye mbere ongera uyegera iracyavuga, yaca mu nzozi zawe, yaca mu iyerekwa, yakubwira n'ijwi, yaca mu muhanuzi, izakuyobora igikwiye gukorwa mu gihe cyacyo aba aricyo uzakora, uzabona umugisha wayo. Niyo nama namuha. Iki tari yaramusezeranije azayigisha inama nimba ari kigiye gukora, ariko icyo yamusezeranije mbere ni kiri bukore, kuko nubaka kanya hari igihe abantu bibeshya. Nk'ubu ngubu Imana yansezeranije yuko izampa imodoka ndi Gicumbi. Naratangiye kwiga imodoka muri 2001 mu mujyi wa Kigali, none hakaba hagiye gushira imyaka hafi 20 ntaragira ate ntarongera no gutwara imodoka, ahubwo naracitse akaguru n'abaye Gicumbi. Natwaraga iz'abandi ariko none hubaka kanya ndi Gicumbi. Akaba yarambwiye ngo nzaguha imodoka. Aka kanya ngatangira kuvuga ngo Imana yambwiye ko izampa imodoka, ngatangira kureba uburyo nzayigeraho nirwaniriye. Ngatangira kuvuga nti reka nkore nibe mbeshye ngire gutya ngire ku by'Imana yansezeranije. Harimo amakosa menshi nakora nkaba nasitara ku musozi Imana iriho. Imana yasezeranije ibyo niyo nakandi kavaho yasohoza icyo yavuze, kandi noneho ikamndemera ishimwe nayo ikihesha icyubahiro ku cyo yavuganye nanjye. Ikintu rero nabwira umuntu wasezeranijwe n'Imana, nahagarare ku cyo bavuganye, kuko Imana yo ni inyangamugayo. Aha ngaha nimba ijambo ry'Uwiteka rivuze ngo mpagaze ku isezerano ryanjye, niryo jambo twasomye Ezekiyeli ibice 16 ku murongo wa kangahe 62. Handitswe ijambo rivuga ngo nuko nzakomeza isezerano ryanjye namwe, maze muzamenya yuko ari ryo Uwiteka. Imana nimba izakomeza isezerano ryayo yavuze, umwana w'umuntu akwiye kwegera yavuganye nawe, akayigisha inama, akayiyoboza inzira. Yamara kuyiyoboza inzira nayo ikamusohoreza icyo yavuze, afite ubuhamya bwiza buzira umugayo imbere y'Imana n'imbere y'abantu. Imana ni inyangamugayo. Ariko icyitonderwa hano, hari ijambo twasomye hano ntabura kwibutsa bene data, ushobora gusanga bari kuvuga ngo Imana izansohoreza. Hari amasezerano abiri yihutirwa. Isezerano rya mbere nuko izashimira abantu bakoze neza. Isezerano rya kabiri nuko izagaya abantu bakoze nabi. Nibyo abahanuzi mw'iyi minsi bakunze kuvuga ngo Imana izahemba, izanahana. Ibyo bintu ni ukuri kutavangiye, kubera ko mu gitabo cy'Imigani ibice 3 ku murongo ibice 3, igitabo cy'Imigani ibice 3 ku murongo 27 handitswe ijambo rivuga ngo abakwiye kubona ibyiza ntukabibime nimba bigushobokeye. Buriya muri rundi ruhande biravuze ngo n'abakwiye kubona ibibi ntukabibime nimba bigushobokeye. Imana rero si umuswa wo gukora umushinga idafitemo inyungu. Ni ukuvuga ngo muri aka kanya buri wese agomba kugenzura akareba, shingiye aho ngeze ni irihe sezerano ngiye gusohorezwa, shingiye ku cyo twavuganye, shingiye ku cyo turi kuvugana. Ese ni no kuvuga iki ku bijyo ngiye gusohorezwa? Ese ngiye gushimwa? Ese ngiye kugawa? Ni iki kigiye kunsohoreza? Hano hari abantu batari bakwiye gusohorezwa ibyiza. Mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli ibice 16 uhereye ku murongo 16 16 uhereye ku murongo 16 ku murongo wa 49. Handitswe ijambo rivuga ngo dore iki nicyo gicumuro cya murumuna we Sodomu, ubwibone, ibyo kurya byinshi, n'ubukire bwe, n'ubw'abakobwa be, gira ko siramukana. Ntiyakomezaga amaboko y'abakene n'indushyi. Ariko umva ijambo ku murongo wa 50 ryo nashaka kuvuga. Barabirasi bakorera ibizira imbere yanjye, nuko mbibonye mpera ko mbakuraho. Icyo kintu ni ikintu umuntu agomba kwibaza, akibaza uti
uwiteka kaje gusohoza agiye kunsohoreza iki? Uyu muntu nimba ari umwirasi ari umwibone iramukuraho, nimukuraho araba bifitemo inyungu ki? Ngo bari abirasi mbibonye ntyo mpita nkumbakuraho. Yatanze urugero rw'isodomu n'i Gomora, ngo bari abirasi ab'isodomu n'i Gomora ibibonye ikihita kigira ite ibakuraho. Noneho n'abasamariya bari abirasi ari abibone, Imana ihita kibanyaga igihugu. Imaze kubanyaga igihugu igikubita umugabo witwa umwami wa Shuri. Imaze kugikubita umwami wa Shuri bariwe n'inzara kugeza ubwo batangiye kurya n'amahurungure. Urumva bigeze ahantu bikomeye cyane, nubwo Imana yatabaye ariko ntibyari byatumye batagera mu kibazo. Akandi kantu kabika ikibazo cyane ntabura kubwira abantu bateze amatwi Irembo TV. Hari akandi ubundi ikibazo si cyo kibazo ahubwo impamvu z'ikibazo. Hari akantu ntazibagirwa kabaye muri Isiraheli nubaka kanya nanjye ndi kwibazaho. Umugabo witwa Dawidi yamaze gusohorezwa amasezerano. Amaze gusohorezwa amasezerano yicara ku ngoma. Rangira aravuga ati haleluya, Yesu ni mwiza. Ati Imana ihabwa icyubahiro. Inkubitiye Goliyati, inkubitiye intare, inkubitiye idubu, inkubitiye ababisha banjye bose bakubise hasi. None uzi ko nkomeye? Imana yarankomeje. Imana nayo ati nukuri narabikoze. Satani ahita kuhagurukira umugabo witwa Dawidi. Arambwira ati Dawidi, wabonye uburyo ukomeye, hitubara ab'Isiraheli nongere nkugabiza ububisha bwawe bwose, ababisha bawe bose bagukikije. Ikibazo si cyo kibazo ahubwo impamvu z'ikibazo. Ni ukuvuga ngo kubara ab'Isiraheli kwa Dawidi si ikibazo, ahubwo kuko abikoza bikoreshejwe na Satani. N'icyo yego. Nuko rero wari ugisobanura? Nari ngisobanura ku byabaye kuri Dawidi. Dawidi yari amaze gusohorezwa isezerano. Mu bijyanye n'uburyo umunyamasezerano agomba kubera amaso, igihe cyo gusohorezwa kw'amasezerano agomba kubera amaso igihe cye, kugira ngo nubwo yasohorejwe isezerano ataza gukora amakosa akakira Satani, ibitekerezo bya Satani aho kumukomeza ahubwo bikamusenya. Kuko Satani Imana niyo yasezeranije, ariko Satani aza kwivanga mu isezerano. Uburyo yaje kwivanga mu isezerano, yaraje abwira Dawidi ati umva Dawidi we urakomeye, wakijijwe amaboko y'ababisha bawe, none bari ingabo urebe uburyo ujya gukubitana bari abafilisitiya n'abari abanyakanani bandi basigaye kugira ngo ubashe kurushaho kwikomeza. Dawidi ahita ko yihutira kubara, yihutira kujya gukora igikorwa atagishije inama Imana. Cya gikorwa cyabayemo kutagisha Imana inama cyamuzaniye ingaruka. Kimaze kumuzanira ingaruka, Imana ihita imugendera amubwira ati muri ibi bihano bitatu hitamo kimwe: kumarwaho n'inkota y'ababisha, cyangwa mugiga, cyangwa inzara. Ariko ahita aca bugufi. Amaze guca bugufi ahita aravuga ngo mpitemo kwigwira mu maboko yawe. Nyuma yo kwigwira mu maboko y'Uwiteka, Uwiteka bahanishije mugiga hamaze gupfa abantu benshi nk'ibihumbi 200. Dawidi ahita aca bugufi aravuga ngo njye n'umuryango wanjye twakoze nabi, nabari jye n'umuryango wanjye icyaha kibaho. Yicishije bugufi, Imana ihita imuhumura amaso, abona marayika w'Uwiteka ahagaze ku mbuga n'inkota, ahita agira ubwoba. Yatangiye gutinya Imana ubwo, uhereye icyo gihe ntiyongeye no kwinjira mu nzu y'Uwiteka, ahubwo yahise ajya kugura imbuga ku muyebusi wita Obudedomu, abari hajya kugura ku mbuga y'uwo bita Arunoni, abari hajya kugura imbuga kugira ngo hatambire igitambo. Ntabwo yasubiye mu ihema ry'ibonaniro ajye kugisha inama Imana. Yahise atinya Imana. Imana niyo gutinywa ibihe byose. Abantu Imana yasoreje isezerano, mube maso kugira ngo iherezo ryanyu rizabe ryiza. Nimutabera amaso, iherezo ryanyu ntabwo rizaba ryiza, kuko wumvisha ikintu nanjye cyari kigiye kunyica. Mu bintu byari bigiye kunyica hariho ikintu bita umurengwe, ngo ubukire. Nanjye mbonye udufaranga, Imana irambwiye ngo impaye udufaranga, yaratumpaye, nanjye ntangira kubona yuko mbaye umuntu. Muri ako kanya n'umurimo w'Imana sinari mwitayeho. Wasanga hari benshi dusa, hari benshi bafite ifoto nk'iyo yanjye, ibyo kurya byinshi, ubutunzi bwinshi, umurengwe, hagakubitira ikintu bita kwirata, ubwirasi. Ubwirasi
ngo Imana yahise kigira ite ibakuraho amaso n'amaboko yabo. Hano hari umugabo muri gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli mu bice 7 harimo amagambo avuga ngo akomeye cyane yateye ubwoba, aravuga ngo nabimye amaso. Ezekiyeli bice, reka iryo jambo ndisome kugira ngo nguhe amakuru yizewe kandi y'uburyo nawe wamenye ibyo ukwiye gukora kugira ngo iherezo ryawe rizabe ryiza. Ezekiyeli bice 7 uhereye ku murongo wa 6 n'uwa 9. Ezekiyeli bice 7 ku murongo wa 6 n'uwa 9 niho hari amagambo avuga ngo nabakuye amaso, ngo nta mbabazi nzabagirira zatuma. Ni ukuvuga ngo Imana ishobora gukura umuntu amaso bitewe n'iki? Kubera ko atabaye maso. Niyo waba urindiriye isezerano usabwa kuba maso, ukaguma ukagisha inama Imana kugira ngo rya sezerano ryawe risoze uhagaze mu mwanya mwiza, ufite ubuhamya bwiza buzira umugayo imbere y'Imana n'imbere y'abantu. Icya kabiri, ku bantu basorejwe amasezerano bagomba kuba maso cyane. Bamara kuba maso kugira ngo bategure iherezo ryiza rizabe rifite ubuhamya bwiza buzira umugayo imbere y'Imana n'imbere y'abantu, kugira ngo tazitwa gusezeranwa ariko iherezo rikaba ribi. Kuko Imana ishobora kuba yaragusezeranije ikagusohoreza koko, ariko hanyuma y'ibyo noneho igiye kugusohoreza irihe? Tekereza nimba ibyo igiye kugusohoreza uzaba bifitemo nyungu ki? Byashoboka kuba Imana yo yabifitemo nyungu. Imana ibifitemo inyungu, Imana ibifitemo inyungu, ibyo ari byo byose bifitemo inyungu, ariko hari n'abantu bayihombera kandi ntabwo yaremeye umushinga, ntabwo yateguriye umushinga guhomba, yawuteguriye kunguka. Ariko he kugira abahombya Imana, he kugira abahombera Imana, ahubwo amashimwe yiyongere ku yandi, kuko igituma itanga iryo sezerano ibigira ngo, hari ijambo yabwiye Aburahamu iramubwira ngo Aburahamu we, icyatumye nkumenya nkaguha isezerano ryanjye nagira ngo uzategeke urubyaro rwawe gukomeza imigenzereze y'abakiranutsi, hanyuma nanjye nzagusoreza icyo nakuvuzeho. Imana yashakaga kuzihesha ishimwe n'icyubahiro, kuzishyurira isi yose iciye mu muryango wa Aburahamu. Nibyo yakoze muri Kristo Yesu. Ifata umwuka we ishyira kwa Aburahamu, ishyira kwa Mariya na Yosefu babyara umuhungu Kristo Yesu, kugira ngo aze yemeza abantu ko Imana ibasha kugendera muri bo, igakorera muri bikababera Imana, nabo bakayibera abantu. Kisezerano ryarire, nimunyumvira mu by'ukuri muzambera abantu mbabera Imana, nzagendera muri mwe nkorere muri mwe mbabera Imana, namwe mumbera abantu. Imana yo mu ijuru iduhane umugisha. Abasezeranijwe mukomeza amasezerano. Reka turirimba akaririmbo gatoya dushimira Imana. Ibisigaye Imana ihabwe icyubahiro, namwe mwakira umugisha. Manitsa amaboko nakira isezerano, sezerano ry'amaraso ya Yesu, rinzaniye imbabazi zitazashira, rinzaniye imbabazi zitazashira. Manitsa amaraso nakira isezerano, sezerano ry'amaraso ya Yesu, rinzaniye imbabazi zitazashira. Amaraso y'Umwami Yesu yambereye byiza, njyewe nogeramo, ngakira ingeso z'ibyaha zinyanduza, ngakira ingeso z'ibyaha zinyanduza, ngakira ingeso z'ibyaha zinyanduza, ngakira karande zose zinyanduza. Amaraso y'Umwami Yesu mboneyemo, sezerano ry'imbabazi zihoraho, rihesha ubugingo bw'itekanyo ntazanyagwa, zana ubugingo bw'itekanyo ntazanyagwa. Amaraso y'Umwami Yesu yambereye ubwogero bwiza, jyewe nogeramo, ngakira karande zose zinyanduza, ngakira karande zose zinyanduza. Murakoze cyane. Tukomeza ikiganiro cyacu tunarekera no ku musozo.
ntabwo wadusobanuriye neza imbaraga z'isezerano, ntiwumvise umurongo neza, ariko ndatekereza ko wenda ubutaha uzagenda busobanura neza kurushaho. Ego Imana ihagaze ku isezerano, Imana ihagaze ku ijambo ryayo. Nicyo nagira ngo mbabwire, ihagaze ku isezerano yagusezeranije, ijambo ryayo rihagazeho, ryanditswe muri Ezekiyeli ibice 16 ku murongo wa 62. Ibyo niyo message nashaka kubabwira. Ubwo nibwo butumwa, ni ngizi imbaraga, nuko Imana ihagaze ku isezerano ryayo ngirisohoza. Ahubwo twebwe tugomba gutekereza duti ko Imana ihagaze ku isezerano ryayo, twe duhagaze dute mu masezerano yayo? Dutegereje amasezerano yayo dute? Icyo nicyo kintu umuntu wese yagombye gutekerezaho, kugira ngo ejo hazabe harimo ibyo gushimwa byinshi. Kuko hari ijambo nakunze cyane riri mu rwandiko Pawulo yandikiye Abatesalonike, rivuga ngo ashima kujya mbere no gushikama mu byo kwizera. Abashimira kujya mbere no gushikama, ni ukuvuga ngo Imana yagombye kudusohoreza amasezerano, ariko turi gutera intambwe mu byo kwizera no mu by'urukundo rwacu, tukaba dufite urukundo rushimwa. Imana yacu iduhana umugisha, tujye mbere mu gutegereza amasezerano, ariko hidushima. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha, ndumva ari icyo. Ndagira ngo n'ubundi ushyire imbere abakozi b'Imana cyangwa se abantu bari badukurikiye, ubasengera isengesho. Ushobora no kuza kubaha nimero yawe ya telefone, nubwo tuzagenda tuzitanga. Ni episode ya mbere dutangiye tuvuga, ariko uyu muntu afite ubuhamya bwinshi, Jeremy. Ndatekereza ko agiye kubutondeka neza kugira ngo tuzabwumve, ndetse namwe abari kure, abari mu ntara, mwese mumukoreshe rwose, mumutumire aze avuga imirimo y'Imana. Yego, kadusenga Imana. Nyakubahwa Imana, turagushimiye. Turagushimira ko uri isoko y'umwuka bifite imibiri byose Imana isezeranye igasohoza. Turagushimira kubw'amasezerano watanze ku giti cyacu. Ndagushimira kubw'amasezerano wampaye, ndagushimira kubw'amasezerano wahaye igihugu, ndagushimira kubw'amasezerano wahaye umuryango, nkagushimira no kubw'amasezerano wahaye itorero. Isezerano ryawe ku giti cyawe hari iryo wihaye, rivuga ko icyubahiro cyawe gihagazeho, kuzagarura ishimwe n'icyubahiro cyawe imitima y'abaremwe byose. Uwiteka, ndagushimira ko uhagaze ku isezerano ryawe, uhagaze ku cyubahiro cyawe, uhagaze ku ishimwe ryawe. Habwa icyubahiro ab'iburasirazuba bw'isi bagupfukamire, iburengerazuba bw'isi wakomeye n'aboroheje, abize n'abatize bikubite hasi bakuramye, kuko wavuze ko icyubahiro cyawe utazagiha undi, n'ishimwe ryawe utazariha ibishushanyo bisengwa. Wavuze ko uhagaze ku ijambo ryawe, ku isi yose izakwirwa no kukumenya nk'uko amazi y'inyanja asendera hose. Ndagushimira ko uhagaze ku ijambo ryawe, kandi nkagushimira aho ugeze usohoza isezerano ryawe. Ndagushimira aho ugejeje wihesha icyubahiro usohoza isezerano ryawe. None ndakwinginze kugira ngo upfumbature igipfunsi cyawe, uhe umugisha wawe ku gihugu, uhe umugisha wawe ku itorero, uhe umugisha wawe ku muryango. Twese twunguke ubwenge dukwiriye dukeneye muri iyi minsi, kugira ngo uzadusohoreze amasezerano twishimira, kandi tuzagusange twisanzeho mu gihe gikwiye, kuko twakubaga tukakubahisha, yuko twaguhaye agaciro ukwiriye. Icyubahiro n'ikibi cyawe ngushimiye ibyo ukoze n'ibindi ugiye gukora mu izina rya Yesu, amina. Amen. Murakoze cyane. Nimero ya telefone ntiwayibahaye? Kambaye nimero za telefoni. Nimero za telefoni yanjye 078 5 2 6 4 2 7 2. Amen. Bikorimana Jeremy. Amen.